Umushinga watangiye ari nko kw'igihumbi zitera amagi zahabwa urubyiruko rwibumbiye mu makoperative muri buri murenge uko ari 18 igize akarere ka Rusizi hari mu mwaka w'ibihumbi 2018. Uru rubyiruko ruvuga ko inkoko za mbere zageze igihe cyo kuvugururwa rurazigurisha, hanyuma amafaranga agurwamo izindi ariko zihura n'ibibazo. Zimwe mu ngero ni nko mu murenge wa Rwimbogo ahasigaye 30 naho imururu ni 13. Nyuma tuza kubona zimaze kubera nkaho zishaje tangiye gutera amagi makeya, tuza kuzigurisha, tufata gahunda yo kugura izindi. Tumaze kugura izindi, izo za kabiri twazanye 100 nizo zaje kugiramo uburwayi zirapfa, kurinda zose zirangiye. Uko 1000 baraziduhaye turazirera kugera ku meza 8 gutya bimeze neza nta kibazo, tubona umusaruro. Ariko bigeze hagati mu kwa 9 mu kwa 10 dora n'ikibazo cy'ibiryo. Inkoko bigenze gutyo, ibiryo biza bimeze nabi, birimo imyumbati, barashizemo imyumbati myinshi kandi ari dukoresha ibigori, ari bimvangavangiye ibigori, biba ngombwa ko tugurisha inkoko nyine zaratangiye kuryana. Si muri iyo mirenge gusa kuko hari naho izi nkoko zose zashize mu biraro Burundi, ibyo biraro bikodeshwa abandi bantu bigenga. Umurenge wa Nzahaha niko byagenze. Rwarahombye, inkoko zagiye zirwara zikaba nkeya, amagi zitanga zikamera nk'izishaje, n'amagi zitanga akaba make. Noneho bajya gukora imibare y'ibyo zikonsoma zirya, bakabona iri hejuru cyane y'amagi y'umusaruro w'amagi zitanga. Mu biraro by'imirenge itandukanye Arabi yasuye, ibibazo byatumye inkoko zishiramo bijya gusa. Kugeza ubu hamwe ibyatsi byazengurutse ibiraro, ibindi birafunze n'ingufuri zajeho umugese. Hari imwe mu mirenge ivuga ko yagerageje guhamagara urwo rubyiruko ngo barebere hamwe icyakorwa, barababura. Urugero ni umurenge wa Gashonga. Abashobora kuboneka ni 3, uretse ko nabo baboneka bigoranye, cyane cyane ko iyo umuntu abatumyeho ngo wenda habe habaho ikiganiro cyo kureba icyakorwa nyuma y'uko bahombye, ubona bagenda bahunga badashaka kwegera ubuyobozi. Urubyiruko ruvuga ko rwahahombeye cyane, ngo rwari rwiteza ubukire mu kugurisha amagi ndetse no kuba aborozi bakomeye, dore ko n'isoko ry'abaturanyi bo muri Congo rwari rurifite. Twarahombye burundu, nta kintu twakuyemo bitewe n'ibyo bihumbi twagiye duhura nabyo. Hari amakuru avuga ko uku guhomba kwatewe n'impamvu 3. Impamvu ya mbere ngo ni igiciro cy'ibiryo cyari hejuru, nyamara amagi yo atarazamuye igiciro. Iya kabiri ni urubyiruko rwari mu makoperative rwagiye rwiviramo rukajya mu bindi, abandi nabo baje kurusimbura bagasanga hari ibyazambye ntawo bakibifatiye, nabo bakabita, abandi bakigira kwiga gutyo gutyo. Impamvu ya gatatu ngo ni ubuziranenge n'ireme ry'ibiryo by'inkoko, bivugwa ko byari bibi. None hazakurikiraho iki nyuma y'aha? Inshuro zose twagerageje kubaza ubuyobozi bw'akarere ka Rusizi iki kibazo bwaruciye burarumira, ariko ikigo cy'igihugu cy'ubuhinzi n'ubworozi RAB bari nacyo cyafatanyije n'akarere gutanga izi nkoko. Solange Uwituze, umuyobozi wacyo wungirije, avuga ko akarere kagomba kwegera uru rubyiruko bakareba icyakorwa. Bakeneye kwegera urwo rubyiruko cyane. Akarere turagasaba ko abo bantu iyo support system iri aho ngaho bayikoresha, bagafasha urubyiruko kwiga imishinga idahomba, hanyuma barangiza bakabigisha uko bacunga umutungo wabo neza. Kuko inkoko kuba zitagihari ni ibintu bisanzwe, ko inkoko zitera hari igihe zigera zigasaza, zigakenera gusazurwa. Iyo urubyiruko rero rutabitojwe hakiri kare ngo rutangire rwizigamira igihe cyo kuzisazura n'ikigera bazasange bafite amafaranga yo kubikora, niyo mpamvu birangira navuga ngo barariye n'igishoro. Rero turasaba akarere yuko cyangwa uturere twose muri rusange turebwa n'iyi gahunda kwegera urwo rubyiruko. RAB tuzababa hafi. Ibyo ngibyo hari uturere tundi twabikoze kandi byagenze neza. Imirenge yose igize akarere ka Rusizi yari yahawe inkoko 1000, bivuze ko ari inkoko 18 zose zatanzwe. Ubu 4 gusa muri yo niyo ikiri guhanyanyaza, ariko nayo ifite inkoko mbarwa. Zikihagera ngo zateraga nibura amagi 600 ku munsi buri kiraro, ni ukuvuga ko nibura ikiraro kimwe cyashoboraga kubona amagi 18 ku kwezi, kandi igi rimwe ryari amafaranga 80. Hari amakuru avuga ko umwaka umwe gusa ibyo bibazo bitarazamo
hinjiye miliyoni 220 z'amafaranga y'u Rwanda avuye mu magi. Ayo ngo niyo baguraga ibiryo byazo, andi ngo akaba ariyo baguzemo insha zo gusazura ari z'ubu hasigaye imbarwa, ahandi zikaba zarashize burundu. Kugeza ubwubu ibiraro byambaye ubusa kandi no kuri konti ntacyo wababazaho. N'umushinga twamenya makuru ko wari watangiye ugiyeho amafaranga y'u Rwanda agera kuri miliyoni 250 ubariye mwizo nkuko imiti, ibiryo byazo n'ibiraro. Theogene Twibanire, Irusizi.